Ujya undekuzwa aho urabizi, ujya undekura. Ntukajye unankoraho. None se ko ujya Umva. ukunda? Umuntu aba yavugiye ntabwo nzajya mva Ujya ugabanya ijwi, ahantu ni Nawe iwanjye. gabanya ijwi make. Umva, ntabwo nakizera ko abana ba musaza wanjye bameze gutya. Umva nkubwire. Babayeho gutya. Musaza wawe kuki atagushatse akashaka? Ikindi, mushiki we make. Tega. Uri kumbabaza. Reka. Sinabwo. Tubireke se, turakina iki kintu? Tega, njye se kubera icyo umazije kunkubita, tega nawe namwe mbyemera se. Tega. Ndi kubabara, reka tubireke. Tega, reka dukine kanjenje, nta kibazo. Boba. Nawe bana. Kanjenje kanjegeri kiri pagasi yarongoye umwami ukwamuka ngegeri ngo tiriritika ngende yinaniriwe ngo nawe bara. Ntabwo ngebera, ntabwo ngushaka. Nonese ushaka ko dukina iki? Biriya se byo kubitana umuntu akababara. Njyewe nibyo nishakira. Njyewe ndimo ndababara, uri kumbabaza. Ngaho reka dukine isaha. Nta kibazo. Ngaho isaha. Nawe yisaye. Nta Ese kibazo. byose niyo uragumya nkabibara. Nta kibazo, ngajye. Inze. Oya, inze. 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 Oya. Inze. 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 Nawe. Se none hari hegera. Keyira we, Keyira, ako wagiye witaba cyane muko nta keyitabye mubaze. Nk'ubigiye mwabyukiye mu gitondo, mwabyutse mukora iki? Ibintu biracyajagaraye hariya, nta n'isoni. Mukuru wawe se ari hehe? Ntengeye kumushaka mbare mwagiye ukamunzanira hano, ihute kandi. Kose kuje kundeba utarangije kubara? Vuga gake ubwo mama atatwica. Mbonye yabyukanye umujinya, tugenda gatatumerera nabi. Ego. Shabana. Urimo urabeshya, aradukubita. Maze agatsinda rero ntawe. Keyira, nkubaze, jya undeba ariko njye mvuga undeba. Ukanuye gusa n'iyo mitumu yawe gusa upfa undi. Ubundi igihe umuntu aba yavugiye ntabwo nzajya mva ukajya umunyegera murekuswe mbare rimwe wamurekuye. Nk'ubu nkamwe ntabwo mbabazi mujye munsubiza kandi tureba hano mbare rimwe mwagize gute, mbare rimwe mwafunze iminwa yanyu yego mbabure kandi sange biriya bintu bikiri hariya, ndabereka uko mbagira. Mugira mujya mwihute mwihute, nde mbikubwira. Rusi, Rusi. Karara. Nako nimugaruke hano mubanguke kandi ujye ugenda udaseta ibyo birenge byawe, wajya umbabarira. Ntabwo narinde kubiseta. Ntabwo ni kubiseta, ubu tugiye guhana condition imwe njye namwe, yego utayikurikiza nkabafungirana amezi 2 muri toilette, turi kubyumvikana? Yego rwose mama. Jya uvuga cyane. Ikindi nakubwiye ko ntari inyuma, ntabwo uhora ubyumva. Savuga paka ageze kwa kangahe? Imitwe yanyu yabamo iki? Mufite imitwe, muri abantu bakuru. Reba nkawe ubona utari mukuru. Umva rero ikintu mbahamagariye, condition imwe tuyumvikaneho. Ngiye kubazanira imyenda ya so n'iyanyu n'iyanjye, nta n'umwe uvuyemo, yose muyifure. Muri kunyumva ariko? Gusa ubu turayishobora? Wihendere kubasha ku isahani y'ibiryo, muyifure muyirangize yose, nze kuyibona igize ute yanitse. Iri zuba rihumba mutarayisoza, murambwira ibyo mbagora abantu mubishyira. Ahubwo reka nze mbazane. Ubu se noneho turabigenza ute ko za munani uhari ngo adufashe? Ko nawe ushyizemo amazi menshi ushaka. Ubu se ni make. Okay, buriya mama bundi atwangira iki? Ndabizi, ahubwo guceceka. Umva, umvikane, mwakire dore n'indi myenda yari isigaye, mugire vuba. Fata fata, gira vuba kandi umva iminota 0 mbone mwayishoje, nyibone hariya ku mugozi n'iyindi dore mwayishoje. Yewe uru rupantaro yewe ntukajye unsakuriza. Urarushobora. Navuze ngo nimukajye mugira gute munsakuriza, muceceke, mugire vuba kandi munyuguze neza. Muraruzi ukabimesa. Nakubwiye ko utazajya uncuguza njyewe, uranyumva neza? Yego. Uranyumva? Yego. Ntukajye njyewe kumbwira nabi nagutungana. Barere mwewe. Kuko nta nubwo azapfa vuba. Mbese ntabwo nari mbikubwiye ngo n'ubundi. Ntabwo nari nkubwiye ngo uceceke. Njye nari nzi ko atari butumva, wajya afite amatwi imbere n'inyuma. Uzi ko zamadukanze. Ngiye kubafasha tumese imyenda vuba vuba, mutavuga ko ari mwe mwemeye. Si ubwo agusanzemo ko. Mutavuga ko ari njye mwemeye. Ntabwo usangamo. Ntabwo asanga abaturage vuba vuba, sibyo? Mugire vuba vuba kandi muceceke. Banzamo iriya kwatiri, iyo niyo ikomeye. Iki kintu urabona mwari kugishobora we? Uriya mama wanyu arababaza. Aho kubikwa. Ntabakubise. Ikisasa igisebe se yamuka. Mva yamukubise Ninzi kugira ngo ko ahubwo ya myenda amukubite yose umugongo. gusa none yakeretse n'ukuboko. Za wundi ni we nshuti yacu, sinzi kuko niwigendera nzabasha kubaho. Yego rero mumbwire ukuntu uzamu rero ari inshuti yanyu, igirayo di ubundi ni nawe mbashaka, ubundi nkubase nkawe akazi kawe kaba hariya kuri gate, kaba kuri gate. None ubu ninde wakuzanye mu gikari, ninde wakuzaniye hano? Mbare 1 2 3 ntakikubona mu maso yawe, gira vuba yewe njye mvuga we. Bakubita gusa se? Mama tubabarire, niwe wize, niwe waje Mupanga iki wowe na za mupanga iki hano? Waje atubwira ngo Mumubarire, nkamubabarire. Mvuze ngo iki? Mva rero imwe mwasibye. Umva mubwire rero. Ujya undekuzwa aho urabizi, ujya undekura ntukajye unankoraho. None se kuki ukunda Umva twavuze ngo iki? Mugabanye urusaku. Umva rero twumvikane ubu ngubu ibyo twavuganye, nimutabikurikiza nzakora nk'uko nabibabwiye, nzafungirana muri toilette amezi 2. Tuje kugufasha natwe nk'uko nyine badufashije cyagihe. Hari hariya uriya mugore se, ntukavuge mama ariko naguseka ko ndanatuguje. Yababujije ko mumwitaho. Njyewe rimwe nzabibwira ko Njyewe byanambujya. Uretse ibintu byose bigenda gake, nimubibwira papa wanyu muzaba mwise mu muzajya munarya, nure mugenzi gakeya. Ndetse bundi wari uzi ko turya? Ntabwo murya. None se ngenda rya nkabarusha kurya hano iwanyu? Utaturusha se wowe ko nyine. Erega umenya ko uriya atari mama, njyewe namaze kubyakira nabyishyizemo yuko uriya atari mama, kandi Ubwo njyewe nyine ikintu buri nishyizemo munsi. buri munsi. Sha bimeze neza. Sha twaraburanye pe. Sha imba ndi kurwana na bya byana nyine tu nawe urabizi. Sha narimo ndarwana nabo muri kino gitondo nawe urabizi. Mani navuze biriya byana urangiza mani biriya byana wabuze ikintu wabikorera mani ariko bikakuvaho wenda. Nimba reka nkubwire, nimba wari uzi ukuntu byanga ndabyanga. Reka nkubwire icya mbere cyo uri mu kazi. Bakugira inama se? Yes, ngaho se mbwira. Nta kuntu. Ubundi nabura ari nka nijoro uri kumva. Mufite se imbabura? Sha irahari. Ukakibwira nyine kigacana imbabura. Ukakibwira ati ngiye ku muhanda kandi wacanye imbabura uterekeho amazi. Ukagira nyine ayo mazi ukayaterekaho nyine cyo ukakibwira ukuntu. Umva we ntabwo ubizi n'igikoma ari igikoma mba numva nta kiba mba numva nta kimi aye mba mbona binteye se. Sha ntukavuge ngo ni ikigoryi, ujye umenya ko abantu batanga amakuru, we nta makuru ufite. Ako bantu ukagishyiraho undi cyo wowe ntabwo ubizi. Umva ndabyanga. Sha ntabwo byihorera na nyina n'ubundi yarabitaye ubu nijyeho. Wowe urazi ukuntu iki gibosi gifite amafaranga, noneho bino byana ni nabyo ndiraho. Urumva iyo se yaje mwumvisha uburyo nkunda abana biwe, umva mbakunda nk'inkima. Abo banjyana imageragere inshuti yanjye. Ariko ngenda umva rero ukuntu wabigenza niba ari byo uriraho. Umva gifite amafaranga, umva yayandi urumva utaririye ku byana byiwe, ariko ndabitoteza inshuti yanjye ntabwo byumva we nta makuru. Ahubwo reka nkubwire uzaze kunsura hanyuma tubivuganeho neza. Umva sorry, umva banire ku buganga nimba bikunaniye mani uzarute muri wese. Uriya mugore niba ari n'umugore. Ako umva mube mugiye Keira, mube mugiye mwihute mugende, hari icyo nshaka kuvugana n'uyu muhungu wanjye. Mwihute ariko mukagiye mugenda nk'abantu batazi kugenda. Ako zamu Mabuja ni amahoro. Akanyamuneza ne ko umvugishije ufite akanyamuneza, ubwo nizere ko ibyo navugiye kuri telefone. Ibiki wavugiyeho? Nizere ko utanyumvisha. Ndarengana rwose mabuja, ndarengana. Ngwino hano, nizere ko utigeze unyumva. Umva rero twumvikana ibyo wumvishije ubimire. Mwumvishe iki mabuja? Ako mabuja rero. Akoze twumvikane rero, nimba hari ikintu wumvishije mu matwi yawe. Ndamira nta kintu numvishije reka. Mugishukuru ko nta kintu wumvishije. Ni ukuri kw'Imana nta kintu numvishije. Uraramuka ngize n'ikintu na kimwe cyahingutse mu kanwa kawe. Ndakumva. Cyahingutse mu kanwa kawe. Uzahita usohoka aha ngaha utahe. Ahubwo se. Ninde uguhemba? Wowe na boss. Ninde uguhemba? Genda uti ibyo bintu rero. Boss mabuja urandenganyije. Genda uti ibyo bintu ariko. Waje na ryari se ahubwo? Maze agatsinda. Sijya muri ibihesha umutwe n'abambanga. Nzi ko nagutekeye none ngo ndakumvishe ntanakubonye. Impano yanjye yanyumvishe ariko ndamutwara neza. Ese hano iyo telefone ese ubu telefone bwo bukoshye gushuka abagore b'abana ngo azate umwana muri wese. Nta n'isoni. Azafa umuntu muzima bamute muri wese. Kubera icyo niyo telefone hasi njye nari ndimo ndavuga. Iyi ni telefone iyi. Telefone tujya kubikorera. Ko kirandeba ibiki ngaruke se mujwigiriza. Korosa gusa. Koko yaba yanyumvishe. Mana yanjye. Shaka kukubura ukamwihorera. Telefone yanjye kirangegera. Mama rwose turashonje noneho tubabarira uduhe ibi. Mugende mufate hariya imineke. Nibande mbwira muhaguruke se. Umusore imineke iraduhaza. Ngaho yereka. Nawe ufate uwawe cyangwa. Muhaguruke mupfukame ahangaha mugire vuba. Mupfukame hano ariko. Muratsakurisha we. Kandi mugire vuba. Ejo ugiye gukora amazi. Nakora amazi. Ni karibu. Tumeze neza. Ni karibu wicaye. Ese ni ibiki? Umeze ute se? Meze neza. Mwese mumeze mute? Turaha tumeze neza. Nuko se musigaye mukora siporo? Umva baba banishije umutwe bananiye. Umva turagura n'ibyo hasi. Nese musigaye murya mumeze Umva baba bananiye. Wowe wagomba n'ubana. Ukuntu batesha umutwe. Batesha umutwe. Banisha umutwe ahandi mbona umva bigeza. Nese mumeze mute? Umva muhaguruke mwumve imbere mugende. Mvuze kangahe ngo mugende? Se musigaye muzazana imikoropesho abantu? Iriya nkoni niyo dukubita buri gitondo tubyutse. Ngo iki? Nibyo cyandaga. Urandeba iki se? Nese kino kintu ndi kubona nicyo ufata ugakubitesha abana? Kubakubita se umva ari ikibazo? My goodness. Ese burya si yari siporo ubagaburira kuriya bafite n'inkoni hariya? Uje kunyigisha hano mu rugo iwanjye se? Umugore we n'ubundi musaza wanjye yagushatse mubwira. Waramubwiye ariko yaranshatse. Yagushaka se ukaza gufata abana nabi gutya nta soni? Nakubwiye ngo yaranshatse kandi abizi neza ko afite abana. Nuko musigaye mumeze se? Ikibazo ufite ni ikihe se ahubwo? My goodness, ntabwo nabyizera. Use musaza wanjye arabizi ko ufata abana be gutya? Uzamubwire yewe. Ibyo ugabanya ijwi ahano ni iwanjye. Nawe gabanya ijwi my friend. Umva ntabwo nakwizera ko abana ba musaza wanjye bameze gutya. Umva nkubwire. Babayeho gutya. Musaza wawe kuki atagushatse akanshaka? Ndi mushiki we my friend. Nyine uri mushiki we njyewe None ashatse neza ko ndi mushiki ahubwo yashatse umugore. Njyewe ndi iki kiwe ariko? Ndi iki kiwe? Uncorekeye. Ndi umugore we. Ibintu bigaragara uri uncorekeye. Umugore we rwose ubyemere. Ubyemere. Ahubwo mubwire. Icyo nicyo kikuvanye iriya. Uje kumbwira urambwira iki? Sinari niteguye kunayakira gutya wowe nta soni. Byatewe n'ukuntu waje iyo uza witwaye neza mbona kwakiriye. Ngo reka nkubwire ngiye kuvugana na musaza wanjye. Urabimubwira abantu bamubwire. Musaza kunsimbura mu buriri bwa musaza wawe. Iki kimenye ikindi nshingano utigeze umukorera ni uzimukorera. Rero nakugira inama rwose. Niba ururimi rwawe usakuza umubwira. Mba reka nkubwire urye rishya nta soni. Yewe ihute rwose.